Hello guys, ikaze rero ku yindi video tugiye kubagezaho muri akanya. Nkwibutsa ko niba utarakora subscribe nicyo gihe, kandi niba uri mushya wibuke no gukanda ku kazogera kugira ngo video zose tuzaba twauploadinga zijye zikugeraho gatanu kuri gatanu. Uyu munsi rero tudatinze, video tugiye gutangiraho, tugiye kurebera hamwe ku idarapo ry'u Rwanda cyangwa se ibendera. Tugiye kureba amabara arigize, ndetse turaza no gushakisha uburyo twaridesigninga twifashishije Photoshop. Iri bara rero nk'uko muribona ni ubururu cyangwa se blue, irikurikiyeho ni yellow cyangwa se umuhondo, irindi rikurikiyeho ni green cyangwa se icyatsi, tukagira n'icyo twita izuba. Izuba naryo ni zahabu, riri mu muhondo. Ikintu nakubwira rero kuri iri darapo cyangwa se iri bendera ry'igihugu cy'u Rwanda, ryemejwe ku mugaragaro ku itariki 25 z'ukwa cumi 2001. Ryadesigninzwe n'umuhanzi cye cyangwa umugeni witwa Alphonse Kirimo Benecyo, yerekana ubutwari, icyizere n'ubumwe bw'igihugu. Iri darapo rero, iri bendera, ano mabara afite ikintu agiye asobanuye. Nk'ibara ry'ubururu ryerekana amahoro n'ibyishimo, iri bara ry'umuhondo ryerekana iterambere ry'ubukungu n'ubutunzi bw'amabuye y'agaciro. Ibara ry'icyatsi rero ryo ryerekana ibyishimo by'iterambere ry'igihugu n'umutungo kamere. Noneho twajya kuri iri zuba rero ry'umuhondo rya zahabu, ryo ni ikimenyetso cy'ubumwe no kumurikira no gukorera mu mucyo bivuye mu mwijima. Rero dukomeje mw'iri darapo uko muribona, tugiye kurebera hamwe rero uburyo ridesigningwa. Turajya hano muri Photoshop, niho turi buridesigningire. Duce kuri File, turashyiraho Mesure. Aha ngaha ndumva ngenda akorera muri santimetero 100, wowe washyiramo bitewe n'izo ushaka. Aha ngaha rero turaza duce kuri Rectangle Marquee Tool, dukore agashape nyine kajyanye n'amabara tugiye gukora. Aha ngaha turaza tubanze dukore layer, noneho tuze duhitemo ibara rya mbere twabonye ko ari blue, ubwo turahitamo ibara ry'ubururu ko riri mu mabara agize ibendera ryacu ry'u Rwanda. Noneho rero turaza turyaccessingemo hano iri ngiri, turakanda Control D kugira ngo dusavinge iri bara, noneho dukore Alt kugira ngo dukore kopi y'iri bara. Noneho tumara gukora kopi rero, urabona ko tugize kuri layers, tugizeho layer ya copy one. Iri ngiri rero ubwo turahita tuza, ubwo tugiye gushaka andi mabara birabura. Ayo mabara birabura rero nta rindi, ni umuhondo n'icyatsi. Nibutsa ko umuhondo ari ujyamo hagati. Noneho ubwo turahita tuza rero tujye kuri Control T, selectionnera ibara, turaza dufate umurongo dushyiremo hagati uko n'amabara aba agomba kuba angana. Niturangiza rero turaza tuze hano nanone kuri Rectangle Marquee Tool, duselectionne tugendeye kuri uno murongo, tutawugiye hejuru, tutawugiye no munsi cyane, kuko ano mabara twabonye ko agomba kuba angana. Ya ubu rero ahangaha turaza dushake ibara ryacu, ibara tugiye kureba. Mu ibara ry'icyatsi, ibara ry'icyatsi turaza turishyiremo aha ngaha. Sorry gato, ariryo ntukizemo, turayishyiramo. Niturangiza haraba hasigaye ibara ry'umuhondo. Ibara ry'umuhondo naryo rero turaza turishyiremo. Ubu turarishyira ahasigaye. Ya, ubwo rero idarapo ryacu cyangwa se ibendera ni uku nguku turidesigninze. Haraba hari kubura noneho inyenyeri kugira ngo idarapo ryacu ribe ryuzuye. Ubwo ngubwo rero inyenyeri yo turaza aha ngaha, tuclicka aha. Inyenyeri yacu ifite udusides cyangwa se turiya dusobyo, sinzi uko watwita. Ifite 24. Ukaza hano kuri star, uba ugomba kwemeza ko ari inyenyeri nyine. Ubwo turaza dushyiremo umuhondo. Umuhondo niryo bara ririmo. Abizi ko iriya nyenyeri igizwe n'umuhondo, ubundi uzi ushyiremo hano, ubundi inyenyeri yacu murabona ko igezemo. Nidusoza turaza dushyiremo aha akantu tugiye kongeramo. Kuri iri zuba ryacu okay. Aha ngaha rero aka kantu nako murakabona muri iriya zuba, mwitegereza neza muragasangamo. Aha, okay, turakomeje rero. Ndakeka ibendera ryacu turarirangije, ni uku nguku riri, nta kindi wongeraho, ubu gutya riba risoje. Mwakoze rero kubana natwe muri iyi videwo, mwibutsa gukomeza kubana natwe mu zindi videwo zikurikira, ndetse wibuka kureba n'izabanje kugira ngo tujye dukomezanya. Murakoze.